Shalom, Kristu Yezu akuzwe. Turi kuwa gatatu tariki ya 22 ukwezi kwa 7/2022. Turahimbaza Mutagatifu Maria Madalena. Abitwa iryo zina mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere dushobora guhitamo isomo ryo mu gitabo cy'indirimbo ihebuje Cantique de Cantique umutwe wa gatatu umurongo wa mbere kugeza kuwa 4 cyangwa se ibaruwa ya 2 Paul Mutagatifu yandikiye Abanyakoreni umutwe wa 5 umurongo wa 14 kugeza ku 17 ari nayo yanahisemo ko tuzirikana urukundo rwa Kristu ruraduhihibikanya iyo tuzirikanye ukuntu umwe yapfiriye bose bakaba rero ko bose bapfuye kandi koko yapfiriye bose kugira ngo abariho bataberaho ubwabo ahubwo abereho uwo bapfiriye kandi akazukira kubakiza. Maria Madalena kimwe na Paulo Mutagatifu bahuye n'urukundo rw'Imana rubahitamo maze nabo baruhitamo. Niyo mpamvu Paulo Mutagatifu ashaka kuvuga ati urukundo rwa Kristu ruraduhihibikanya. Umuntu yavuga ati rwamutwaye uruhundo ruhande bavandimwe ese twebwe uru rukundo twabasha kuruvuga gutya mu buzima bwacu. Yezu yapfiriye bose muri bose na urimo ku giti cyawe uramenye ntuzakerense urwo rukundo ariko kandi uramenye ntuzanibeshye ko Yezu yagukunda wenyine yapfiriye bose abantu bose babyemera ko Yezu yabakirije bashobora guhinduka inshuti z'Imana. Urupfu rwa Yezu n'ubuzima kuri buri wese aho yaba ari hose umwijima yaba arimo wose ibibazo byose yaba afite Yezu n'umukiza. Nicyo gituma kuva ubu nta muntu n'umwe tukimenye ku buryo busanzwe ndetse na Kristu niba twarigeze kumenya ku buryo bw'abantu ubu ntitukimumenya dutyo. Paulo Mutagatifu araduha ubuhamya bw'uko amaze guhura na Yezu yagize indi ndoro yagize indi myumvire yagize ubuzima bushya. Bityo umuntu wese uri muri Kristu yabaye icyaremwe gishya ibishaje byarayoyotse none ngaha byose byahindutse bishya. Muvandimwe ese ubuzima bushya bwa Kristo bukurimo? Hari igihe tuvuga Yezu ariko tukamuvugisha ururimi umutima wacu utaramwakiriye. Ntacyo bimaze kuvuga Yezu kuko burya n'amashitani ngo aramuvuga. Amashitani yahuraga na Yezu yaramumenyaga akamubwira ngo uradushaka w'iki Yezu mwana wa Dawudi tuzi ko waje kuturimbura ese none nawe wabuzi Yezu nkuko se kibimuzi. Kumenya Yezu by'ukuri nuko tumureka akaduhindura uko ashaka tukaba ibyaremwe bishya. Imana itugenderere maze duhindura amateka yacu. Turazirikana kandi Zaburi ya 63. Naho mu ivanjiri ya Yohana umutwe wa 20 umurongo wa mbere n'umurongo wa 11 kugeza ku 18 yivanje dutekereza ukuntu Maria Madalena ku munsi wa mbere w'isabato
yazindutse akajya kumva butaratandukana. Byumvikane ko Yezu amaze gupfa, Mariya Madalena yarahangayitse kandi ni mu gihe yamukuye ahakomeye. Ariko bavandimwe, reka natwe dutekereze ko Yezu yadukuye ahakomeye, tumushakashaka dute? Ko Yezu yagukunze akakurema akakuzana kuri iyi si, ni gute umuha ubuzima bwawe? Mariya Madalena rero yagiye kumva ngo akomeza guhagarara iruhande rwayo kandi arira kuko yakundaga Yezu. Mu buzima bwacu hari igihe duhagarara iruhande rw'imvu, aho twaboneye ibyago, aho twagiriye ibibazo, aho ububabare bwadushyize mu gahinda gakomeye, maze tukarira tugahogora. Hari igihe duhura n'abaduhoza ntitunabimenye. Mariya rero nawe ngo uko yakariraga yarungurukaga mu mva, ariko ngo aza kubona abantu babiri bambaye ibyererana bicaye aho umurambo wa Yezu bari bawushyize, umwe ku mutwe undi ku birenge. Baramubwira bati, mugore urarizwa n'iki? Iyi vanjiri yatumye ntekereza ibi bikurikira. Mariya Madalena yakundaga Yezu nta buryarya, niyo mpamvu adashobora gutuza atagiye kumushaka. Muvandimwe, niwumva warageze iyujya ukumva nta nyota ugifite zo gushaka Yezu, uzamenye ko Sekibi yakugendereye. Buriya ikikubwira ko uri mu nzira za Yezu ni uguhora umufite iyi nyota. Mariya Madalena rero niyo mpamvu azinduka yarubika akajya kumva nta wumuherekeje, akajya gushaka umukunzi we. Ikindi ni ukuntu Mariya Madalena ababaye. Mu by'ukuri burya gupfusha bidushyira mu gahinda gakomeye. Hari abantu bapfushije bakaba barananiwe guhaguruka, reka mbabwire ngo nimurebe Yezu wazutse. Hari abantu bapfushije abo bakundaga baravuga bati ntituzongera gukunda ukundi, maze ku mutima wabo bashyiraho ikimenyetso cy'uko nta byishimo bazongera kugira. Ariko nagira mbabwire ko guhura na Yezu biraruhura, kabone n'ubwo waba warapfushije ukunda bihebuje. Yezu amara agahinda agatanga ibyishimo, agatanga amahoro. Yezu kandi n'urumuri, niyo mpamvu yohereza abamarayika mu nzira zacu kugira ngo baze kudushakashaka. Ariko mu gihe batatubona, Yezu ubwo akiyizira. Niyo mpamvu ahura na Mariya Madalena akongera kumubaza ikibazo abamarayika bamubajije. Aturarizwa n'iki? Mugore urarizwa n'iki? Yezu ahera ku bubabare bwawe akagukiza. Si uko ayobewe ikibabaje Mariya Madalena, ahubwo ni uko agira ngo amuhe uburyo bwo kugira ngo amubwire agahinda ke. Burya hari igihe umuntu aba ababaye nawe ubibona, ariko uburyo bwiza bwo kumufasha bwa mbere ni ukumwemerera kuvuga agahinda ke. Hari abantu batemerera abandi kuvuga agahinda kabo. Yatangira kumubwira ati ibi n'ibi byambabaje, ngo ibyo biragaragara, mureke akubwire ibyamubabaje. Ugasanga umuntu atangiye kukubwira agahinda ke, ugatangira ukamubwira ngo ibyo si byo bibabaje kuri iyi si, icyo kibazo ni toto. Hariho n'abajya babwira abandi ngo icyo kibazo ni toto. Kubuza undi kukubwira agahinda kawe ni ukumwica. Hari igihe abantu babana n'abandi bakabasaba, muduhe umwanya tubabwire ikibazo twagize, mu mwanya nkubwire ikibazo nagize. Ukamubwira uti nta mwanya mfite, ejo akagaruka wampaye akaya nkakubwira ikibazo mfite. Ukamubwira uti uzawimbwira, ukamubwira uti wibikabire urakabya. Muvandimwe, niba hari umuntu, niba hari ijwi rikubwira ngo mu mwanya tuganire, ukaba wararyimye uwo mwanya, menya ko urimo wica umuntu. Kwica umuntu rega si ugufata inkota ukamukura kuri iyi si. Ushobora no kwica umuntu kuko wamubujije umwanya wo kwisanzura. Ushobora no kwica umuntu kubera ko wamusonze yakubwira ugafunga amatwi. Rero Yezu atubera urugero rw'uko dukwiye gutega amatwi ababidusabye,
kandi tukanabaha n'amahirwe. Ntabwo Mariya Madalena yari yamenye ko ari Yezu, ariko kuko Yezu yamenye Mariya Madalena akamenya agahinda ke, we niwe umutanga kumukunda, akamubwira ati byagenze bite, urarizwa n'iki kuki ubona umuntu ubabaye wowe ukumva ntacyo bikubwiye, kuki umuntu arira ukamumwaza, kuki umuntu akubwira ko ashavuye ukamubwira amagambo amukomeretsa kurushaho. Hari abantu benshi bica abandi kubera amagambo bavuga. Ni ukuri iyi si yuzuye amagambo y'ubugome, amagambo ashavuza abandi, amagambo atuma undi asubira mu mva. Mureke dusabe Nyagasani kuri uyu munsi atwigishe kuvuga amagambo atuma abandi basohora agahinda kabo ariko bakanabaho. Yezu wari ibanga ry'ubuzima, wari ibanga ry'umunezero, amaze guhamagara Mariya yamenye uwo ari we, ati mwigisha. Buriya Yezu afite ibanga yavuga mu buzima bwawe ukamumenya. Nyagasani Yezu ngwino nanjye umpamagare menye ko uri umwigisha, menye ko ngukurikiye nabaho nagira umunezero. Yezu Kristu yahaye Mariya ubuzima bushya, niwe mpamvu yamubwiye ati ntushake kungumana, kuko Mariya Madalena yaramubonye yumva yamufata akamugundira ngo atazongera gupfa. Ariko Yezu yaramubwiye ati wishaka kungumana kuko sindazamuka njya kwa Data. Mu yandi magambo yaramubwiye ati Mariya rero ubu ugiye kunkunda utandeba iruhande rwawe, nkeneye kukura ugatera indi ntambwe. Ngiye kwa Data kandi ningenda uzankunda kurushaho kuko hari ibyo uzumva utajyaga wumva. Gukunda ni ukwemera kurekura kandi ukemera gutera intambwe kugira ngo usumbe uko wari usanzwe. Yezu amuha n'ubutumwa ati ahubwo genda wikwihugiraho, reka kurira gusa. Reka mbahe ubuhamya bw'ukuntu iri jambo ryampaye imbaraga. Jenoside irangiye naribajije ngo ariko Nyagasani ubu ngubu amarira abantu bafite, amarira mfite mu mutima wanjye, amarira mbona abantu bafite, abapfushije, abagize nabi, buri muntu wese yarariraga, gusa buri wese yaraze ikimuriza. Ubu muntu urira wese ni irihe jambo wamubwira? Iyi fanji rero hari ukuntu yamfashije, nanjye nagiye gusenga numva Yezu arambwiye ngo reka kurira genda. Buriya rero bavandimwe, iyo ushaka gufasha abandi ureka kurira atari ukubabaye gusa, atari ukukiza agahinda kawe gusa, ahubwo kuko uvuga uti Nyagasani ngumye nkarira ntacyo byamarira, ariko reka ngende kugira ngo hagire ubaho. Nibyo rero Yezu yabwiye Mariya Madalena ati genda, genda usanga abavandimwe banjye. Mu yandi magambo Yezu yaramukijije aramubwira ati ngukirije agahinda, genda ube umuhamya w'ibyishimo n'umunezero. Muvandimwe unyumva, nawe Yezu ashaka kukubohora agahinda kose kakuboshye kugira ngo akubohore amaguru n'amaboko, abohore umutima wawe, hanyuma ugende ujye kwamamaza impuhwe z'Imana. Icyama ngo ubyumve kandi usanga abavandimwe bawe ubabwira uti dore nahuye na Yezu. Nibyo Mariya Madalena yabwiye abigishwa ba Nyagasani ati namubonye, nimwumve n'ibyo yambwiye. Muvandimwe ngaho nawe genda, genda utanga amahoro mu rugo rwawe, genda utanga amahoro mu baturanyi, genda utanga ibyishimo mu bantu waziritse, ukabuza amahwemo, ukababuza ibyishimo mu buzima. Genda ubohore abo wanze kubabarira, genda ubohore abo wanze gusaba imbabazi, genda ubohore umuntu wese ubabaye kubera wowe. Ariko kandi genda usange n'abandi batazi Yezu, kuko kubona Yezu nibyo byonyine byatubohora tukagira ibyishimo bisendereye. Imana iguherekeze, ntugende wenyine, kuko nujyana na Yezu arakubera imbaraga maze nawe utange ubuzima, aguha umugisha, aguha amahoro, urakabaho.
Yes, I don't see as in the end, yes, I don't see.